Alright, reka ngusuze nanone bwa kabiri nono nicaye dore ko nagusuje magaze ahangana nakubwiye ngo dufite a special of Friday kuko Friday niba yageze ubundi turi vendredi cyangwa se turi Thursday Friday ba yageze ni Blaze of course I'm your host ndi kumwe na DJ Colomba ariko tuzanye nyine wa mutumire byari bikomeye cyunzwe cyane abantu bari ndizera ko bakomeje kugubwa neza mutumire neza nakintu nacyafite fresheri ban Pasi karibu. Umeze neza njewe nkunda kazina bita Samantha karakazina wiswe muri la filme ni bon umeze neza meze neza ndashimira ko uhitiyemo style y'uno munsi ni njye wayihitiyemo kuko nari ngiye mu kazi ubunje mvuye mu kazi rero ni njye wayihitiyemo nashakaga ibintu bimfasha ku guhumeka neza abastar murahenze cyane iyi myenda yose ukiriranyije estimation no hasi agakweto keza ka Adidas ni n'amafaranga nkanga ugereranyije ngangora guhita ntabwo ari menshi gutyo ntabwo ari menshi gutyo ariko ntabwo nafite mbyibuka ari umuntu twatumiye birasanzwe ni nka kamiliyoni kamwe oya nta ari umuntu twatumiye aratubwira ngo kugiye ngo nambara kintu nkweto ngo n'amadolari ngo 300 ngo wazamuka ngo urumva yarahagaze nk'igihumbi cy'idolari urumva rero wowe ahubwo ndumva abakinnyi ba filme reka wenda duhite tunajya no muri sinema nyarwanda abakinnyi ba filme bihagaze gute muri guhembwa neza nta kibazo bihagaze neza nakubwira n'umuyobozi uranatubwira urahemba neza nta kibazo ndahemba ubwo nkoresha niba babivuga ariko ndahemba neza nta kibazo wabona ubonye abandi bariho reka wenda twigire ku nzozi inzozi niyo ngira ngo niyo sinema igezweho ubu ngubu bimeze gute project igitekerezo cyaje gute nyuma y'uko wari umaze gukina muri nyinshi hano mu Rwanda ariko ubu wowe focusly uri mu nzozi igitekerezo cyayo cyaje gute igitekerezo cyayo ubundi mbere nari muri sinema ariko numva ko mfite inzozi zo kuzakora filime yanjye nyine mbikunda cyane nkakora iz'abandi nk'abakinira ubundi nka directing iz'abandi nka assistant director aba director batandukanye ibintu nk'ibyo ariko mwumva afite inzozi zo kuzakora filime yanjye rero nyuma nza gukora filime ariko mbere yari navuga ngo mbere y'ubukwe mbere yuko nshaka nari twe twarayikoze nyuma yuko nshaka rero ngira se imbere yitwaga wamburanye iki tuza kwihindura inzozi nyuma tuyigize seri ego wenda unabivuzeho abantu bazi Samantha atarakora mariage n'ubu ngubu itandukaniro bimeze gute byishimo bihagaze gute mu rugo urabona hari ubwiza wavuye mujya mu bundi cyangwa hari abantu numva ngo ingo batazishimira sinzi we bimeze gute mu rugo nyuma ya mariage njyewe navuga ngo bimeze neza ndanezerewe yego mane habwe icyubahiro reka twikomereze ubu kugeza ubu abantu bashaka kureba inzozi series bayikura he bayikura kuri YouTube kuri channel yitwa Mascom TV yego ni Mascom ni yawe yego ni yanjye ubanza ibifaranga bifite ari byinshi gusa aya ubundi ugomba kuzazana partnership tukayigirana ahubwo ni bakinyuraho inzozi abantu barishaka ari benshi ahubwo cyane ibyo bintu mbabarira rwose tubiganireho nyuma kabisa reka twikomereze kugira ngo muze kumisha se oya turabiganiraho ibintu bya business amafaranga yaje nawe ubunye tugubwa neza sinagiwa kabisa reka twikomereze ibintu bya cinema kugeza ubu ngubu urabona bivahe urugero byari biriho wenda utangira kugeza ubu urabona tumaze kugerayo muri cinema nyarwanda njye ukuntu mbona bimaze biri kugenda biza nubwo ku ruhande rwacu hari ukuntu tuba twifuza ko ibintu bitumbagira ariko ntitukirengagize nanone ko nta mwana uvuka ngo ahita agenda arabanza agakambakamba akagira uti rero mbona bigenda mbona hari aho biva hari naho bijya kuko iyo ndebye ukuntu kera umvaga umuproduce ukumva handi umvaga filime ukibaza ngo izo filime zikorwa ryari kumva ntago nta mafilime menshi ahari ni abaproducer bakeya nyine bihariye isoko ariko ubu ngubu abantu benshi bari gukora bafite amafilime atandukanye nubwo wenda wavuga ngo karite ntiri hejuru cyane ariko ntekereza ko buryo iyo wageze mu kibuga ubona icyo gukosora ubutaha ukaba wagikosora rero mbona byanze bikunze turi gutera imbere ko kwanza turi gukunda akazi kacu turi kukajyamo turi benshi turi gushoramo turi benshi noneho bigatuma n'abanyarwanda babona filime nyinshi zibazengurutse ku buryo iyo byibuze afasha agahita ajya kuri YouTube gatoya niyo yaba yikinira akareba inzozi akareba n'izindi filime ahita avuga ati wow burya abanyarwanda bazi gukina filime burya bazi gukora filime nziza rero bikarangira
nubundi havuyemo cya kintu cyo kuba bagenda bahindura imyumvire rero ntekereza ko biri kugenda bigenda neza ibyo bivuze nibyo nanjye nsigaye ntago nyishobora kujya gusakina musakinga filime eh usigaye abantu benshi bari baragiye navuga ko bari bara movies za Nigeria ukaje kono kabona nizo sinema birebera ariko ubu ngubu abantu batangiye gukunda ibintu byacu basigaye bakunda ibintu byo mu Rwanda no kubera iki urabona ari iki kintu mwakoze kuki wenda cyangwa se ni YouTube yabibafashije kuki mbere hose tutakunze nkuko ubu ngubu dukundiye sinema y'ubu ngubu y'abanyarwanda nico ubona mwakoze kiri special kugira ngo mukundishe ibihangano nyarwanda sinema nyarwanda abanyarwanda na kera abantu bataramenya YouTube cyane ndakeka nigeze kubivugaho abanyarwanda bari bakeneye ahantu bazabona filme zacu utabwiye ngo ngushira amafaranga abanze asobanukirwe ko natwe dushoboye kuko barazikoraga tuvuge zimwe zacuruzwaga hano mu mujyi ugasanga ku gihumbi bazikora ntegira uziguru akumva gutekereza ko yafata amafaranga igihumbi akajya mu mujyi akagura filime y'abanyarwanda nyine bitabaho yaba yataye ariko ndatekereza ko bashobora kuba YouTube yaroheroheje ibintu waba uri kuri wifi cyangwa waba ufite internet yawe uzi ko n'ubundi still uri kuyikoresha wabona umuntu yaguhaye link cyangwa hari filime uri kumva ivugwa nk'uko umuntu yahura yaba ari kuri BTN gutya akayumva yarebaho akabasha kubona ko natwe dushoboye hari ikintu kizima twakora ikintu cyaburaga nuko babiha umwanya abanyarwanda ntago babihaga umwanya ngo bayirebe kuko nakera amafilime meza yakorakorwaga ahubwo ubu ngubu yaje mu buryo buboroheye ku buryo bari mu rwego cyakora rimwe na rimwe akabireba nkanjye hari abantu bambwira ku nzozi akambwira ugasanga wenda namuhaye nka link kugera kuri episode ya gatandatu ariko ngo kuri episode ya kanwe gatanyandikira ngo usuko nari ntarayifungura na rimwe ngo ariko ndayifunguye ngo suko koshye ngo zose ndazirangije ngo ngeze ku kanyuma urumva ntabwo ashakaga kuyireba ahubwo rimwe ashobora kuba bikubitanye nuko ari free agahita yikandaho yayinjira akabonera ryoshye agahita atangira kuri episode ya mbere rero bivuze ngo ntabwo bari bakabihaye umwanya ngo babirebe ariko twari turashoboye natwe ikindi kintu gihari wenda tuvuye ku bintu bijyanye n'ibyo mwakoze ibintu mwakoze byiza nkeka kare na byiza koko ariko kugeza ubu bucuruzi bwa sinema busigaye kuri YouTube usigaye umuntu wese njya numva isinzozi njya numva n'izindi n'izo za Samantha usanga ntago dufite nkiguriro ngo menye ngo dufite wenda ahantu runaka twasanga izo sinema nyine zanyu bivuga ngo YouTube itahabaye namwe income iracyagoye ubona biri guterwa n'iki kuki focusly abantu bari gukorera kuri YouTube kurenza uko twashyiraho store twajya tuvuga ati wenda Colombe store tugenda kushakamo movie nyarwanda gusa tukagura nk'uko tureba box office ukaba ntandi hantu wabona sinema y'abanyamerika uretse nyine kuyigura online ukayigura ku Amazon cyangwa sandi atandukanye ibyo ngibyo ikintu ntekereza ko izo sites za online icyambe ntazirabaho ntazo dufite hakeneye umuntu ushobora kuzakora icyo kintu kandi ni ikintu kiremereye ikindi cya kabiri YouTube nayo ntago yinjiza cyane ko byibuzeyo iragerageza abantu bari bamaze mbere isoko ryahozeho rirapfa abantu bari bamaze kujya usohora filime igice cya mbere tuvuge mu kwa mbere kwa gatatu wajya kuyigurisha nk'ibutare ugasanga ari kubaza nguzanya igice cya kabiri kubera iki umuntu umwe yayiguze ahita pirata ahereza agace kose no mu ntara igerayo urumva twe dufite ikibazo cya pirataje rero kuri iyi saha twabonye ahantu n'ubundi buri wese abasha kuyisanga rero ntekereza ko iyo ubwo buryo bwo kugurisha online bubonetse buje nabyo byazadufasha ariko mu gihe butaraza YouTube byibuze iri gukora akazi iri no kudufasha ko abanyarwanda babanza bakanamenya ubushobozi bw'abantu babo abanyarwanda bagenzi babo bakabanza bakabubona nabo bakabashyigikira ni ku buryo niyo site je buri wese umuntu yajyaho kuguraho intuza kuko ataramenya ko dushoboye ntabwo yajyayo n'ubundi ariko ubu ngubu namara kubona ko dushoboye n'urugero nk'inzozi ukavuga ngo iri ku ahantu runaka igurirwa warayibonye ukayikunda ukamenya ko ari nziza ushobora kujya kuyireba ariko utayizi ntabwo bapfa kujyayo rero twabanzaga byari ngombwa ko tubanza kubereka ko dushoboye babanze bakunda ibihangano byabo cyangwa byacu babone kuba bakwagura iryo soko
hari kindi kintu wenda najya nkwibarize hari huriro muhuriramo nk'aba kinye ba film nyarwanda hari huriro mugira muhuriramo yego Rwanda Union Actors yego rawo idifite n'abayobozi yego icyo gitekerezo mujya mukigira icyo gitekerezo rero ni gitekerezo cyagutse ni gitekerezo cyagutse tutakwifata nk'abakinnyi ngo tuvuge ngo turagikoze kuko site nk'iyo ngiyo ari ikintu cyubakwa biremereye imbaraga z'amafaranga menshi gusa byo byose tubitekerezaho tubitekerezaho ariko n'ubushobozi niba butaranaboneka neza buriya nitumara kugaragaza ko dushoboye bamaze kubibona neza koko n'abashoramari bazaza bashore muri industry yacu yego reka twikomereze hari ibindi bintu nge mbona wofite challenge wahuye wagihura nazo ariko nange hari wendi yo nkeka nk'umu presenter bari baguhalo rimwe ngo uvuge uti ino partiraniye kuyikora wenda bitewe n'uburyo hari ibintu byigeze kukuvugwaho bijyanye n'amabizu muri sinema nyarwanda kuba wenda ufite umuntu ufite umugabo mu rugo ariko ugasanga bagwe wenda hall yo kuba wasomana n'umuntu runaka ibi bintu kugeza ubu muri sinema nyarwanda iyo mubikoze nta kibazo mugira mu ngo zanyu abagabo bamaze kuba civilize ibintu bipanze gute ubu kugeza ubu kugeza isaha buriya umuntu no ari we kugeza igihe cyose azabatakiriho hari umugabo ushobora kuba ari civilize ashobora kuba byumva hari n'abadashobora kubyumva nago navuga ko abatabyumva ari amakosa ahubwo ni imyumvire y'umuntu kuri iki gihe ntekereza ko ababasha kubyumva barabyumva ko akazi ni akazi nk'umukanya mwari muri kuvuga ngo mwari mwabyinye cyane sibyo ibaze ukorana n'umukobwa hano ugashyiramo indirimbo akabyina umugabo agataha akavuga akarakara ati gutubyina kuri televiziyo wizunguza ni nkabyo hari akazi hakaba n'undi muntu ku ruhande niba ngeze muri mu nzozi ndi mukaneza ntago nkiri pasi sibyo niba ngeze muri Samantha ndi Samantha ntago nkiri pasi niyo mpamvu nemera ngakina mbengwa kandi bitarambayeho niyo mpamvu mfusha umugabo niyo mpamvu nurugero umugabo ankubita nyine ni muri filime n'ubuzima bwa wa muntu nambaye niba mbwambaye ni mbwambare neza ku giti cyanjye niko mbyemera ariko ku rundi ruhande iyo umugabo atabyemera ntugomba kubikora kuko ntekereza ko urugo burya ubona success iyo ufite n'amahoro mu rugo tutabanye neza ntago ntore ibintu tutumvikanyeho cyangwa utemera ntago nange ubwanye ratera imbere rero njewe ni uwanjye abinyemerera cyangwa abyumva azi ko ari akazi undi akaba atabimwemerera numva ko okay nawe bizagenda bihinduka wenda gake abantu noneho badahindutse bashaka nyine gufuhira ba partenaire babo ugasanga sometimes niba yakoze akantu nk'ako kwa action wenda akinnye wenda ari umugabo wenda wundi cyangwa se umugore wundi ariko ukabona ibyo bintu bibayeho abo bantu batari bahinduka batari bumva ko ari n'akazi muri rusange nihe nama waba bure rero hari ibintu njya nirinda gutindaho ikintu kitwa imyumvire y'umuntu imyemerere y'umuntu n'amahitamo y'umuntu ni ibintu ntakwiye kuburanyaho umuntu kuko niba mvuze ngo numva ibintu gutya nago mvuze ngo wumva ibintu gutya ni numva nawe afite uko abyumva rimwe na rimwe hari igihe ibyo twumva uburyo tubyumvamo biba biterwa na background yacu aho twakuriye aho twabaye ushobora gusanga nk'umugabo wanjye yabaye hanze cyane ariyo mpamvu yumva ko ari ibintu bisanzwe hari ushobora kuba yarabaye ahantu no kuba yakubonana tuvuge n'umusore mufatanya akaboko ari ikibazo ntabwo uzamubwira ngo noneho usobanye n'umuntu muri filime rero buri wese tumwubahira imyumvire ye ahubwo wowe mugore we niba uzi ko ari akazi banza ubimusobanuye ufite uramuzi wowe cyane ufite uko ushobora kumutwara ukagenda ubimusobanura gake gake byaba ngombwa mufata umujyane kuri tele nzi neza ko abagabo cyangwa abantu bafuha tureke n'ibyo byo gusomana sinabwira ngo umuntu abyemere buri wese bigendana n'uko n'imyumvire ye ariko no mu buzima busanzwe umuntu uvuga ngo hoya murango ajya muri filime uzahura n'abagabo aje kuri tele ya filime rimwe kabiri gatatu yabona ko ni nk'uko yaba ari mu rugo iwawe agasurwa n'inshuti ze zisanzwe biba ari ibintu bisanzwe
muri nk'abavandimwe kuri tele rero ushaka kumusaba kaza kuri tele akagusura akabireba yemaze kubibona hari kintu abona gitandukanye cyo imaginaga babazi uko mufite umwanya babazi ko bya bindi mwakinye muhobera na mwahanye bizu hari ikindi cyabayeho nyamara muri kubona ngiye uhagaza aho inyuma yanjye hari abandi 15 nyuma iyo bavuze kati mita mujya kwambara mukajya mu yindi scene nta nubwo mujya kwibuka ko icyo kintu cyanabayeho rero yageze kuri tera kabibona abasha kubisobanukirwa reka noneho ako kanungira ngo karumvikanye reka noneho twigire sasa kuri gahunda zawe nyine mu nzozi ubu kugeza ubu ufite ihelo uri gukina mu nzozi kugeza ubu ngubu noneho uranatubwira noneho hari inkuru ziri kuvugwa ko uri umwe nyine mu bantu bafite sinema zabo banaziyoboye ibi bintu urabitubwiraho nyine mu nzozi ndi gukina ndi umudamu navuga ngo ndi gushushanya wumvisha n'amazina yanjye utumva ko ndi gushushanya wa mugore wa kera wa mugore wa kera bamwe twabuze kuri iyi saha bamwe nyine u Rwanda rukeneye simvuze ku mugore gusa n'abagabo tubajya ariko ndi kwivuga nkanjye ukina ndi kukina nk'umugore mbere twatangiye abo bavugaga gusomana iyi saha nibwo bashobora kuba banyumva impamvu nabikinnye twatangiye urugo ruryoshye muri honeymoon mu by'ukuri buri wese akenshi muri honeymoon urugo ruramuryohera umugabo amukunze iki ariko ubaho tugeze ni nka nyuma y'imyaka 5 urugo rwarahindutse rwabaye ibindi ngeze naho nkubitwa uri kumva handi umuntu ari guhita abona difference ya rwa rugo ko muri episode ya mbere ya kabiri ya gatatu akabo bitandukanya na episode ya 8 akavuga ati nyine babagore twabuze ushobora gukubitwa urushyira umwe akabaratashye wabo nibo dufite isaha noneho rero nge ndi wa mugore ushoboye kwihangana ushoboye kurwana ushoboye kugira ute ndavuga ngo niwe nshushanya muri filime yego naho kuba mfite filime yanjye kandi nyiyobora nibyo koko nayoboye buriya abantu nuko batabimenye buriya aba director babinyuma ya kamera ntago babasha kumenya aba director cyane bamenya abakinnyi ngiye filime nabanje kuza muri sinema nk'umu director kuruta uko naje nk'umukinnyi nakinnye muri filime ya mbere itaranasohoka iyo filime abantu bahise bambonamo impano yo kuyobora kubera ko twabaga turi kuri tele nari narasomye script buriya ndi umuntu ikintu nasomye sinjya nyitakaza sinjya nkibagirwa noneho ndaho kuri tele ugasanga nk'umuntu akoze ikintu mbagiriye inama nabona ikintu kigiye gukorwa atari cyo nkigera umu director wacu nkamubwira nti ariko cya kintu muri bose baravuga tufite logique ya directing irenze ikazi noneho batangira kundangira ibiraka ntangira kuba assistant director wa director benshi batandukanye noneho kuko nanjye uko ngenda mbijyamo ngenda mbikunda ngenda numva ko kuko ari impano indimo naje gusanga nsanga ari nayo mpano mfite kuruta ugukina ku buryo ariko abafana banjye nibandakarire nko mu myaka 5 nshobora kuzisanga ndi muri directing kuruta acting ntakijya imbere ya kamera cyane kuko naje kwisanga nsanga ariho mfite imbaraga zirenze gukina rero nuko noneho ngiye muri projet yanjye ndavuga nabaga nayoboraga iz'abandi nabaga assistant director amafilime y'abandi isaha kuri filime yanjye ni njye muntu uzi icyo nkeneye kuruta icy'abandi bazi ni nanjye wakiha kuruta uko yakima nibwo rero nahise mfata icyemezo ndanayiyoborera ariko nkaba mfite assistant wanjye reka ngushimire Pasi reka ngushimire ku bw'umwanya wawe byari byiza ndetse hari n'ibisobanuro uhaye ubu ngenda nyuzwe nk'umukunzi nyine wa sinema nyarwanda Colombia hari ikintu se wifuzaga kubaza umukinnyi wa filme ukomeye mu Rwanda ntabwo nifuza kumubaza ahubwo namubwira kurashe kuko ngiye nicara kuri mashini amasaha menshi kabisa ndeba ukuntu filime nyarwanda ziba abantu benshi baba bazikunda cyane bazireba imbaraga nyinshi bakwiye gushyiramo kabisa urumva ufite abafana benshi courage ndizera ko wenda project nshyashya uzajya uzitugezaho hari ikintu wakwibwira abanyarwanda muri rusange n'abakunzi ba sinema nyarwanda ikintu nababwira ngo tubafite ibintu byinshi kandi byiza ikindi turabakunda cyane njyewe nkunda kuvuga ngo nizo mbaraga zacu tutabafite ntabwo twebwe twadukora ibyo dukora buriya nkoze filime nk'ubuntu urugero nyishyiraho mu munsi umwe ikaba ifite wenda views 40,000 ntafite abo bantu 40,000 nkabona umunsi urashize mfite 0 views cyangwa 100
shobora kuba naceka intege rero mbaha agaciro cyane abo nzi n'abo ntazi nzi ko ari mu imbaraga zanjye mudufashe mudusupportinge support yanyu ni izatuma tubaha ibyiza birenzeho nibyo bizatuma tudacika intege nibyo bizatuma tudatinya gushora amafaranga burira nabonye ikintu gituma rimwe na rimwe dukora njya nkanira na producer bamwe na bamwe kumva ari kukubwira ari kumbwira ati Pasi uri gukora filme nziza itari ku rwego rwa YouTube urumva imyumvire bashoboye gukora ibyiza ariko bamaze kumva ko YouTube kuko tuvuge nyine ntago kwiriyeho ibyiza rero support zanyu nizo zizatuma babaha ibyiza nizo bizatuma tubaha ibyiza kandi tubabiki ibyiza byinshi mudufashe mujye kuri Masscom TV mukore subscribe comment like share byose nibitari filme turabifite mfite n'ikindi kiganiro kitwa Let's Talk igikorwa na Antoinette niyo ngira ni ibintu byiza byinshi mbafitiye cyane ndumva mwaraje muje kabisa ikintu cya Let's Talk ahubwo cyo tuzagutumira cyo tuganiza cyane kuko nacyo nabonye kiri gufata indi ntera yego urakoze cyane Pasi ukomeza ugira umugoro wa mwiza